Nkomeje kuguha ikaze kuri umuyoboro JDS uburyohe bw'imyandiko. Uyu munsi nakugeneye imyandiko itatu: umwandiko wa Bakame n'Ikiyoni, umwandiko w'Imbwa n'Intama, ndetse n'umwandiko w'Impyisi n'Imana. Reka twanzikire kuri uyu mwandiko wa Bakame n'Ikiyoni, maze wiyumvire uburyohe bw'amagambo n'icyanga kiba kiyarimo. Amapfa yarateye Bakame irasonza, maze yibuka ibyo gusuhuka. Iti mu kinyaga mfite mabukwe, nahakoye inka zanjye umunani. Bakame iragenda, ibonye inaniwe, ijya mu gicucu munsi y'igiti, irora hejuru ibona ikiyone gitamiye umunopfu w'umutari. Irivugisha iti nkunda gatukura Bakame karusha. Iti henga nihendera ubwenge kiyone. Amashyo kiyone, urakoma neza, noneho si ubwiza urasa na biki. Bakame ivuze ityo, ikindi cy'igipfu kita Uburanga Mbuhwanya nihohoye. Gihera ubwo cyasamura ikinwa, umutari uragwa, Bakame irawusama. Bakame iti wimena umutwe, gapfa utambyiniye wa gisambo we. Ikiyone kita umpenze rya none, gisigara kimyiza imoso. Tujye mu mwandiko w'Imbwa n'Intama. Imbwa n'Intama byarabanaga, bikaba inshuti cyane, kandi byari bihuje umuruho. Umunsi umwe byicara ahantu hiherereye, biganira iby'imibereho yabyo. Intama iterura ivuga iti, iyo ntekereje amaherezo yacu muri iyi si, nta gisimba na kimwe duhwanyije umubabaro, ibyo bikantera agahinda ndetse nkumva byazamviramo kwiyahura. Tekereza mbese ibyiza ugirira abantu, ubumvira iteka, ukabararira, ntubahemukire. Ingororano ikaba iyihe? Nta yindi itari ugukubitwa ndetse rimwe na rimwe bakakwica. Ngiyo ingororano yawe hano munsi, ntutegereze indi. Naho njye rero nkabambika, ngaheka n'urubyaro rwabo. Imirima yabo ni njye uyifumbira, ntibashirwe batanyishe ngo banje. Bakabaga inyama bakarya, impu bakagura amafaranga. Tuzira iki? Cyahe? Mbese ni ukubakorera, amaherezo bakatwica uko bishakiye. Ngiyo inyiturano yacu hano munsi. Imbwa nayo ubwo yari iteze amatwi inshuti yayo, kuko yumvaga iby'ibwirwa ari iby'ihora ikorerwa na shebuja. Nuko ibwira intama iti, ibyo uvuga ni ukuri, ariko ntitwakwigerera abantu ngo tubiture ibyo batugirira. Tuzajye ducisha make, yenda amaherezo bazabona ko natwe dufite umubiri. Ngibyo iby'intama n'imbwa byayagaga ubworo. Dusoreze kuri uyu mwandiko w'Impyisi n'Imana. Mwiyumvire icyanga cy'amagambo. Impyisi yari hamwe n'izindi nyamaswa, maze irebye umurizo wayo isanga utameze nk'uw'izindi. Ako kanya ifata umugambi wo kuzajya kubaza Imana icyatumye yiha umurizo mubi kandi udasa n'uw'izindi nyamaswa. Iryo joro ntiyasinzira, bucya yageze ku Mana. Irayibwira iti, nyagasani, ntiwambwira impamvu yatumye umpa umurizo utameze nk'iyindi? Ese wabitewe n'iki? Imana irayisubiza iti, nyamara ndasanga naraguhaye umurizo ugukwiriye. Ariko rero ubwo utawishimiye ukaba ushaka urutaho, ndabanza nguhe icyo ukora, maze nugaruka wagishoboye nguhindurire umurizo nguhe uwo wifuza. Impyisi iremera, maze Imana ishaka igisembe cy'intama, iragifata ikizirika ku gahanga k'iyo Mpyisi iti, ngaho genda, ntukore kuri iki gisembe-sembe, uze kukinzanira nimugoroba. Impyisi iragenda, impumuro y'icyo gisembe-sembe itera ipfa. Irenze umusozi wa mbere, amerwa barayishe. Ariko irihangana irakomeza. Igeze ku musozi wa kabiri, ibitangiye kukirigata. Ku musozi wa gatatu, amerwa barayirembeje itagishoboye kwihangana, iti hoshi, izina ry'Impyisi rirakampama, urubwa rurutububwa. Ako kanya cya gisembe, ikimira bunguri. Nimugoroba bigaruka ku Mana isoni zayishe, yabuze uko yifata. Imana yibonye iti, cya gisembe kiri he? Impyisi irasubiza itamerwa n'inzara byanyishe, ngiye gupfa ndakirya. Imana iti, nuko rero ubwo wakiriye ntushobore kwihangana ngo ukigarure, wowe n'izindi Impyisi zose muzahorana iteka umurizo nk'uwo. Impyisi itaha ityo, ntiyongera kubaza Imana iby'umurizo wayo, igumana uwo yari isanganywe. Mu Kinyarwanda baca umugani ngo, iraguha ntimugura, niyo muguze iraguhenda. Mwari ku muyoboro JDS uburyohe bw'imyandiko, mwiyumvira icyanga cy'amagambo agize imyandiko.
mwibuke gukora subscribe, like, share na comment. Ubundi buryohe bukomeze bube uburyohe.